twongeye kwirwa neza twongeye kuwaha ikaze nshuti mudukurikiye uyu munsi ubuzima bwanjye tujye kurwanira ku ndwara z'amenyo ese zifata gute ziterwa n'iki ese zaba zikira zigira izihe ngaruka mu buzima bw'umuntu ni mudukurikirane nkuko nabibasezeranyije tujye kuganira ku ndwara z'amenyo tukaba turi kumwe na muganga Evode akaba ari inzobere mu bijyanye no kuvura amenyo reka tumuhe ikaze ikaze mu kiganiro cyacu ese indwara z'amenyo zaba ari indwara ki zifite ayahe moko n'aba muzivura gute indwara z'amenyo zirimo amoko menshi ariko ubwo iyo tugaruka ntabwo tuvuga ku menyo gusa tuvuga kanwa muri rusange twakosora turikuba mu indwara zo mu kanwa ko zirimo uburyo bwinshi hari zifata amenyo nyezina ariko amenyo ntabwo ari ageze akanwa konyine harimo n'amashinya ariho amenyo afashe harimo inyama yo mu kanwa mikeze harimo n'ururimi ibyo byose rero hageze na kimwe kigira ikibazo ntabwo tureba mu ryinyo gusa tureba ibyo bice byose cyagira ikibazo muri byose hanyuma tugiye gusa nk'abazishyira mu byiciro hari indwara zifata inshinya nyine hakaba n'indwara zifata amenyo muri rusange indwara zifata amenyo muri rusange hari izo kumungwa kw'amenyo cyangwa se carie dentaire cyangwa dental caries hakaba nanone indwara zifata ishinya indwara zifata ishinya abanyarwanda bakunze kubyita ngo ni ifumbi ni indwara ifata ishinya ikabyimba igatukura cyane ndetse ikaba yava n'amaraso kugera ku kigero ushobora kuba uri kuganira n'umuntu amaraso akaza mu kanwa zose ni indwara zizana ingorane nyinshi ku bijyanye n'uko umuntu agaragara akaba yatuma agira umwuka mubi mu kanwa ku buryo ashobora kugira ikibazo igihe ari muri sosiyete ushobora kugera ku kigero arwara amenyo bikaba ngombwa ko akuka kuvuga kw'amenyo none bizana ingorane nyinshi uburyo umuntu agaragara hano umuntu yumva atagishaka guseka kuvuga ijwi rirahinduka kubera ko kubera ko y'amenyo adahari umwuka ugatambuka kurya biba ikibazo ari naho umumaro munini cyane w'amenyo urumva ko hari ibintu agomba kuvaho kubera ko amenyo atakibasha guhekenya urumva ko ingorane nyinshi tugarutse ku bijyanye n'indwara zo mu kanwa yego ese indwara yose y'iryinyo ivurwa n'uko iryo ryinyo barikuramo ntabwo ariko bimeze cyane cyane ko niyo myumvire abantu bakunze kugira bakabona ko niba urwaye iryinyo n'umurwayi ashobora kuzakubwira ati ufite ikibazo ku ryinyo ushaka kurikuramo impamvu imeze gutyo ni uko ubuvuzi bw'amenyo mu rwanda bugenda butera imbere buhoro buhoro ntabwo ari ikintu cyari kimenyerewe cyane mu myaka yatambutse ku buryo nibwo buryo bwari buhari bwonyine ku buryo iryinyo ryabaga ryarwaye kukigera ku kigero rikubabaza ryarakuvuga ariko ubu ntabwo ariko bimeze ubuvuzi bugenda butera imbere hari ubundi buryo butandukanye amenyo avurwamo kuyakura nakubwira ngo ni amahitamo ya nyuma iyo nta bundi buryo bushoboka none se tugaruke inyuma gatoya ubundi guhumura nabi ko mu kanwa byaba biterwa n'iki ese biravurwa bigakira murakoze guhumura nabi mu kanwa mbere na mbere bishobora guturuka ku bintu byinshi bishobora guturuka ku burwayi bw'amenyo kwa kundi twavuze kumungwa kw'amenyo kumungwa kw'amenyo ngerageje gusobanura mu buryo iryinyo ritoboka iryinyo ritobotse rikora ikintu kimeze nk'umwenge icyo nakwita nk'igikoro ku buryo ukuriye ibiryo bigenda bijya muri wa mwenge ibiryo biri muri wa mwenge byanga bikunda birapfa birangirika kubera mikorobe ziri mu kanwa udukoko tuba mu kanwa bose baratugira iyo bimaze kwangirika rero habaho ko hazamo umwuka mubi uturutse kuri bya biryo bihishe muri wa mwenge watobotse ku ryinyo ubwo ni uburyo bumwe ubundi buryo bwa kabiri bishobora guterwa n'indwara z'ishinya indwara y'ishinya kuriya twabonye ikabyimba igatukura ikava amaraso nabyo bishobora kuzana umwuka mubi mu kanwa ku ruhande rw'ibyo ngibyo haza nanone uburyo ukora isuku yo mu kanwa abantu benshi bagira icyo kibazo ntabwo abantu ntabwo basobanukiwe ko iyo woza mu kanwa ntabwo woza amenyo gusa ushobora koza n'ururimi ni ngombwa koza ururimi iyo ruriho icyo twita nakita nk'ikote tuyita kote dutange haba hariho kushe y'ibintu ugenda urya bigenda bitwikira ururimi ku buryo umuntu ashobora kureba ururimi rwakabona rurasa umutuku cyangwa se rurasa umweru bitewe n'ibintu ukunda kurya ibyo nabyo bigira ingaruka cyane yuko umuntu agira umwuka mubi mu kanwa ariko ibyo byose birashobora kuvurwa bigakira kuko hari amenyo yatobotse ashobora kuvurwa yashinye ashobora kuvurwa ndetse n'ururimi ushobora kurwoza bigaragara cyane cyane 90% y'abantu bagira umwuka mubi mu kanwa uturuka mu kanwa nyirizina ariko ushobora kuba ufite
ibyo byose twavuze mu kanwa ntabwo bifite ariko ugasangura kingo wa mwuka umwuka muri wo ushobora guturukana none ahandi ari nko mu bihaha cyangwa mu gifu icyo gihe iyo twageze kwa muganga w'indwara zo mu kanwa tugasanga nta kibazo ufite mu kanwa gishobora gutuma ugira umwuka mu kanwa biba ngombwa ko dushaka izindi mpamvu zishobora gutera kwa kugira umwuka mu kanwa Matugiye ko kugira ngo twirinde indwara zo mu kanwa zifata amenyo n'ishinya nuko akenshi twagira isuku yo y'amenyo ese ko ubu iyi miti tugura muri za boutique muri za pharmacy ishobora kuba ihenze hari abantu batabona ubushobozi bwo kuyigura n'ubuhe buryo buri naturel umuntu ashobora gusukuramo amenyo ye cyangwa mu kanwa kandi yakamera neza yego ibyo vuze n'ukuri hari abantu benshi batabasha kubona imiti yabigenewe gusukura amenyo kubera ko irabahenda imibereho ntabwo ibemerera kugura agasanga mu muryango ufite n'abantu benshi kugira ngo wese agure uburoso hanyuma bwa buroso wese agure umuti wabigenewe koza mu kanwa ushobora gusanga bakoraho rimwe kandi agatibe kose kagahita gashira yego bidahora n'ubushobozi bafite ariko abo bantu nabo ntabwo bivuga ko badashobora koza mu kanwa kubera ko dufashe uburoso mu mwanya w'uburoso dushobora gukoresha iyo twita joystick kera abanyarwanda kera abo bari babizi neza kurusha kubera ko yabaga ari kugenda yacaga ahantu akavunisha imiryo y'igiti agakanjakanja umutwe waryo abari bagenda anyuzamo ibyo byose biterwa bifasha ko bya biryo byasigaye mu kanwa amenyo by'umwihariko kakantu kabikuramo kubera ko bya biryo nibyo bigira uruhare runini mu gutuma abantu bagira ibibazo by'amenyo hanyuma rero hari ubundi buryo nanone usanga uteye imbere ushobora koza amenyo wanyuze ugakoresha iyo twita amafoshi cyangwa bredo dushe umuti w'amazi unyuza mu kanwa unyuza ugacika ubungubu nawo urahenda muri farumasi yewe n'abakoresha ubwishingizi hari igihe ubwishingizi butemera kuba bwayitanga ariko n'ubundi ba bantu badafite ubushobozi hari ikintu gishoboka cyoroshye bashobora gukora kugira ngo bakoreshe ubwo buryo utuzi ko akazi uyazi turimo kwinyura iki cyane wibuke ko uriya muti wo tubogeshe ntabwo tumira turawucira tuba tuzi natwe ntabwo atumira araducira utuzi ko akazi uyazi ugashyiramo akunyu gake cyane kunyugurisha mu kanwa uragufasha rwose kandi birinda indwara nyinshi none se ko mperuka iwacu mu cyaro hari ukuntu nka nyogokuru akoresha agakara agashyira ku rutwanda mu ryinyo cyangwa akadeyi nako bakakanyuzamo utwo dukara bakore akarikara agafuka nk'akangaka wenda k'umuciri bagakuraho akadodo kako bakagakoresha nagira nibarize ako gakara ariya makara abantu bajya bogesha amenyo ntabwo yabagira ingaruka yego urakoze ariya makara iyo agenda ashobora kugira ingaruka ndetse na nyinshi kubera ko ikara ishobora gukomeretsa iryinyo cyangwa rigakomeretsa ishinya yego abanyarwanda bari bafite uburyo bwinshi bagendaga bishakira ibisubizo by'ibibazo bafite ariko hari ibigaragara ko byabaga ari byo bishobora gufasha akaba n'ibishobora kwangiza nanone kubera ubumenyi buke muri iki gihe rero icyo nabwira abadukurikiye ni uko ikara ryo ntabwo riri mu buryo bwiza bwo koza amenyo ikara rirakomeye ukuba iryinyo buriya nabyo bigiraho ingaruka kubera ko n'uburoso twogesha amenyo uburoso bwabigenewe ntabwo twogesha uburoso bufite utwo twita bristles utuntu dukomeye bisaba uburoso bufite utu tuntu twoza tworoshye ikara rero riraharura ikara riraharura ku buryo ibyo rwose ryakwangiriza kurusha uko ryagufasha hanyuma ako kadodo wavugaga ako kadodo kagufasha mu buryo bumeze gute ako kadodo n'ubundi ndi kumva ko ntagahuza n'iyo twita dental floss dental floss n'ubundi ni akadodo ni akadodo kabigenewe umuntu ashobora kogesha yego nk'aka ngaka yego urabona ako kadodo kariho ugashyira hagati y'amenyo mu gihe uri koza amenyo yawe ukanyuza hagati y'amenyo ukagenda gakuramo imyanda yasigaye hagati y'amenyo aho uburoso butarenze uburyo rero umuntu wafataga akadodo aho isa akadeyi akakanyuzamo navuga ngo uretse siyansi gusa itari iteye imbere kamenye ngo nafata akadeyi kangana iki gafite ubushobozi bungana iki ariko rwose ko karizewe gashobora kugufasha mu gihe ubwo buryo bundi butarushobokeye ndetse ko hari igihe tujya tubona nk'abantu bafite nk'amenyo asa umuhondo
biba byaratewe n'iki amenyo asumbondo ukabona ameze nkaho ariho nanavuga shokola kuntu ari ibyo bintu twabitwara mu gice cy'amukanye amenyo asumbondo ushobora kuyasobanura mu buryo buri amenyo asumbondo kubera ko yometseho ibara ry'umuhondo umetse imyanda n'amenyo asumbondo kubera ko ari byo bara ryayo ibyo mu imbere mbikunze duhereye kubera amenyo asumbondo kubera ko ari umwana hari umuntu ushobora guseka ukabona amenyo ye hariho ikintu nakwita nk'urukoko urwo rukoko ruba ari uruzanwa n'umwana ni narwo ushobora koza ukavaho hari nubwo ushobora kuba ufite urwo rukoko mu gihe runaka ukajya kugupakana karomotse ukajya ni n'iryinyo rivunitse wareba ukabona ni ikintu cyomotse ku ryinyo ibyo ngibyo byo ni urukoko rwometse kumenya ariko rwazanwe n'umwana kubera ko udafite akamenya rwo koza hanyuma hari ibara ry'umuhondo riri mu ryinyo ariko riri mu ryinyo mo imbere ritometse ku ryinyo inyuma yaho harimo indwara hari indwara twita fluorosis umuntu aba yagize kugira icyo twita toxicite aba yagize ikigero kinini cyane cy'imyunyu ngugu twita fluore umunyu ngugu iyo wabaye mwinshi mu mubiri aho wibika iyo nakita stoke yawe mu ryinyo ku buryo ushobora kugaragara ari kuri mu ryinyo mo imbere utari utometse ku ryinyo hanze ku buryo ntabwo ushobora kuvuga ngo ndakuraho yabara kubera ko ririmo imbere icyo gihe usaba kuza kwa muganga ufite ubundi buryo tubikosora kugira ngo amenyo yongere asubirane ibara ry'umweru ku ruhande rw'ibyo hariho n'ababa bakoze impanuka iryinyo akarikubita nko hasi akazagenda abona rihindura ibara buhoro buhoro yego fluorosis iyo twavugaga ifata amenyo menshi kandi ubizi neza ko nta kibazo kindi wagize ariko ibyo byo gukora impanuka ushobora kubibona cyane cyane kugaragara ku menyo y'imbere yo hejuru kubera ko niyo akunda kuba ari imbere cyane ku buryo ukoze impanuka niyo akunda kwangirika ibyo ngibyo byo biterwa n'uko materiyeli yo mo imbere mu ryinyo ibikoze iryinyo byo mo imbere biba byarabuze bikagenda bihindura ibara buhoro buhoro tugikomeza kuganira n'abadukurikiye nagiraga ngo mbabaze ese iyo bahomye iryinyo nyinshi nta gihe cyagera bikaba ngombwa ko babihagarika ese ku kurihoma cyane ibyo nta kanseri byatera urakoze kumbaza icyo kibazo hari ikintu abanyarwanda bakwiriye gusobanukirwa cyangwa se abadukurikiye muri rusange kubera ko nibyo koko muri iki gihe hariho indwara nyinshi na kanseri muri zo muziteye impungenge ariko dufite imyumvire cyane ko ikibazo cyose kibaye umuntu ahita yibaza ngo ese ikintu nta kanseri mu by'ukuri wibuke ko kanseri ivurwa n'abaganga kanseri niba ivurwa n'abaganga nubwo kanseri ibiyitera nyirizina hari byinshi bitarabasha kujya kugaragara ngo tuve ngo turirinde ikigo tuzi neza ijambo ijambo rishobora gutera kanseri ariko iyo hari ubushakashatsi bwagaragaye ko igihombo gitera kanseri rya ryinyo twarikuramo kurusha uko twarihoma ngo tuzatere kanseri ariko kuko ubwo bushakashatsi ntabwo ibihomo byose bihoma amenyo ni ibihomo byizewe kuko byapimwe n'inzobere zikavuga ngo ibi biremewe guhoma amenyo nta kibazo rwose ushobora guhoma amenyo uribaza uti ese rihomotse kenshi ushobora kureka bakarihoma kenshi kugira ngo utazantera kanseri ryahomotse rwose nta mpamvu ritahoma ndizera ko mwebwe mudukurikiranye mugenda musobanukirwa ndetse munasubizwa bimwe mu bibazo mwajyaga mwibaza mu buzima busanzwe muganga dukomeje ese indwara y'ibyinyo ku bana muyisobanura gute ni iki ababyeyi bari bakwiye kwirinda igihe iyo ndwara yagaragaye urakoze cyane wigeze ubona umuntu urwaye ibyinyo umwana uruhinja rw'amezi make iminsi mike y'amezi make tugiye gusobanura ibijyanye n'ibyinyo kugira ngo abadukurikiye babyumve neza ibyinyo ntabibaho ibyinyo ntabibaho mu buryo bwo gutsindagiriza mu nyabo ibyinyo ntabibaho kubera iki kubera ko ibyo bita ibyinyo banabyise iryo zina kubera uko bigaragara iyo ubonye ikintu kije mu gihe kidakwiye ukita icyo bakabyita ibyinyo nyine kuko wari unasa amenyo akwiye bakabyita ibyinyo nabwo ni nko mu buryo bwo abanyarwanda bizi ko bagira umuco w'ibya kera kumva ko ibintu bahanduye byagenze gutya mu buryo bwinshi si n'abanyarwanda gusa navuga ngo abanyafurika muri rusange ibintu bijyanye bya bahanduye bagenze gutya n'ibintu byogeye cyane
imyumvire ya kera yahoze n'ubundi umuntu ashobora kuzakubwira ati umwana wanjye bakoze igihe hari umuturanyi babikuyemo bikuyemo binaga mu nzira nanjye ndabirenga hanyuma nanjye umwana wanjye yamuriho ariko iyo myumvire imyumvire itari yo iyo tugiye gusobanura ibiheranye n'ibyinyo kugira ngo abadukurikiye babashe kubyumva neza twavuga ngo ubundi ibyinyo biza ryari biza ku mwana w'uruhinja cyane cyane bikunze kuza ku bana hagati bafite kuva ku mezi ane kugera ku mezi atandatu ndetse bishobora no kuza mbere y'amezi ane ariko nanone twakwibaza ngo amenyo y'umwana aza ryari ubundi mu buryo bwemewe nta mpinduka yabayeho amenyo y'umwana aza atangira kuza afite amezi atandatu umwana atangira kugira amenyo mu kanwa ariko hari impinduka zishobora kubaho hari umwana ushobora kuvukana amenyo hari n'umwana ushobora kumera amenyo nyuma gatoya y'uko avutse ya menyo umwana ashobora kuvukana ni izo twita natotifu amenyo umwana yavukana nyuma ya yandi aza nyuma gatoya y'uko yavutse ni izo twita prenatotifu ibyo byose ni uburyo ushobora kubaho mu bihe byashize umwana yavukanaga amenyo yabaga ari amahanga bikaba ngombwa ko bajya mu bintu byinshi kuraguza kugira ngo birinde wa mwana kuvukanya amenyo twese dufata urugero rwa hafi hari uwo twasomaga kera mu bitabo bitaga Binego Binego yari akomeye cyane kuko yavukanye amenyo ariko ntabwo ari byo kuko dushobora kubona umwana wavutse afatanye n'undi kuko dushobora kubona umwana wavutse adafite ugutwi dushobora kubona umwana wavutse adafite rumwe mu ngingo z'umubiri kubera ko mu kwikora k'umwana ntabwo urwo rugingo rwabayeho ni nako dushobora kubona umwana wavutse afite urugingo navuga ngo rwaje kare turazi ko hari abavuka mu turenge undi muntu agira intoki eshanu mu kiganza kimwe ariko ashobora kugira akarengera nyuma rero y'amenyo ibyo bita ngo ni ibyinyo umubyeyi koko arabibona wenda navuze ngo ntabibaho umubyeyi wabirwaje ahita avuga ati uriya muganga afite ikibazo yicecekera ariko twagerageza gusobanura n'uburyo wa mwana koko cya kintu kimubonaho mu gihe runaka amenyo mu kanwa k'umwana hari ikintu wabonye umwana wawe akenshi biranabahitana umwana n'umuriro no guhita ibyo ni ibintu bikora ku bana cyane umwana ufite umuriro no guhitwa biramwangiriza cyane ariko haba habaye iki hari hazamera amenyo mu kanwa k'umwana nahagereranya n'igikonjo aba hariho hari aho buri ryinyo rizamera tugere uranga turebye nko ku nkonji turiya tuntu tumeze nk'utununga turi bita gampadi bikunze nanone kuza ahazaza amabwene hari amenyo asongoye mu kanwa ahazaza amabwene niho waba hari gampadi ndende kurusha izindi hanyuma rero iyo umwana agiye kumera iryinyo akenshi bikunze no guhera ku rwasaya rwo hasi kubera ko niyo menyo aza mbere mu gihe cyagenwe amenyo aba yaje imbere yabo umwana yumvise hari ikintu gitangiye kuza mu kanwa kidasanzwe agira ashaka gukoraho iyo umwana ashaka gukoraho atwaramo imyanda udutoki tw'umwana tudafite isuku ikwiye ndetse no ku moko ya nyina idafite isuku ikwiye ahantu umwana uko akomeza gukoraho na ka kantu kameze nk'agasebe kashatse kuzaho agira infekisiyo infekisiyo rero noneho niyo ikora ku mwana kurusha twa twinyo twashatse kuza imvura ye umwana yagize infekisiyo umuriro urazamutse umwana atangira guhita ibyo rero nibyo byangiriza umwana ababyeyi bashobora kuvuga ati ko umwana wanjye se yagize iryinyo nkamujyana ku muganga gakondo umuganga gakondo agahanduramo iryinyo akabinyereka kandi yanyeretse ko ari uw'inyuma niko bakunze kubivuga muri cya gihe akwereka yigeze kubona icyugu iki kigenda ku mategura icyugu ndakizi icyugu buriya iyo gicitse umurizo kigira ukuntu umurizo wacyo ukomeza wizunguza impamvu wizunguza ni ikintu uko waba kirimo amaraso ashyushye aba kirimo sirikirasiyo amaraso agitemberamo kuko amaraso agera aho agakonja akarekera kugendamo umurizo wa cya cyugu uratuza urwo rugero dutanze kugira ngo rurusheho kumvikana kubera ko ryari iryinyo riba ryaje imburagihe riba ryashatse kuza ritarakura mu buryo bukwiye ritaranakomeye riba rikimeze nk'akantu k'agapurasitike gatoya kandi kaba gasa umweru kaba gafite ibara ry'umweru akantu k'agapurasitike wa muganga gakondo yafashe uruhinyu bakoresha ibintu bidakwiye yafashe uruhinyu wa mwana wibwe ko nta kinya bamutera arajomba agashinguzamo cya kintu ka kantu kagomba kuzakora iryinyo ariko kaje imburagihe kaza kataruzura
yagashingujemo akakanaga hariya kaba kagifite kwa kwizunguza kubera ko karacyacyuye ntabwo natakumisha karunyo kubera ko runyura ruzi rusumweru afite na forme imeze nk'iy'urunyo karanizunguza nta gushidikanya rwose ko yakumisha ko ari urunyo kandi nawe ukajyanira mu myumvire ko ari urunyo kuko azahinda ukwirakwiza mu bandi bafite kuba arwaye ishimwe kandi bakaba bari kwibihekera ubw'amahirwe rero hari abana bashinguzamo kakantu umwana igisebe akarwara igisebe bisanzwe kikazakira umubyeyi akaba yatambuka mu mubiri wanjye narabimurwaje birakira ariko hari n'abandi bagiramo ingorane zitandukanye hari abanduriramo ubwandu bwa agakoko gatera sida kubera ko urwara uruhimbi yashingurujemo muri umwe iyo haje n'undi ndi gukoresha n'igihe ashobora kuba yarutunganyije yibwiye ko yarutunganyije ariko atatumanye mu buryo butarimo aho ibyo bintu bibitse ndetse no kwangiza imitekerereze y'umwana kubera ko wa mwana wamukoreye icyo twita traumatisme kubera ko wagerageje kumubabaza ukoresha ikintu kimubabaza mu kanwa kandi nta kinya wakoresheje wakibaza uti yaje kwa muganga rero umwe mubigenza mbere na mbere tubanza kwigisha umubyeyi tukamwumvisha ibyageze ku mwana we katarakamana ko ari ibintu bishobora kubaho hanyuma iyo bibaye ngombwa ko cya kindi cyaje mbere y'igihe rya ryinyo ryaje mbere y'igihe turikuramo ushobora kurikuramo igihe tubona ko rishobora gukomeretsa ishimwe y'umwana igihe tubona ko rishobora kuba ryoshye ko riba ritaragira umuzi umwana ashobora kurimira icyo gihe dushobora kurikuramo mu buryo bwiza bwizewe twashyizemo ikinya twakoresheje ibikoresho bifite isuku hanyuma umwana tukamuha imiti umwana akabasha gukira akamererwa neza nta kindi kibazo azagera mu myaka iri imbere iyo ngingo dusabe nk'abayitindaho kubera ko hari ikintu nanone nshaka ababyeyi bumva uyu munsi iyo nakiri umubyeyi yazanye umwana we kwa muganga araza akambwira ati amenyo y'umwana wanjye ko umuntu afite ikibazo cyane cyane amabwenge kubera ko aba ameze nk'ayarimwe umubyeyi wanjye ufite se uyu mwana mu bihe byashize uzi ibyo bitaga ikinya arakubwira ati yabaga naramukurusha waza gusubira inyuma ugasanga rya ryinyo uko bajomburagamo cya rya ryinyo ryo hejuru urugemwe rw'iryinyo ryo hasi narwo rurakirimo narwo bararujombye barucamo kabiri iryinyo rero ryazamuka rikazamuka rifite urusenda uburyo bigira ingaruka atari uwo mwanya gusa no mu gihe kizaza ugasanga bigize ingaruka ku mwana aho usanga umubyeyi yibaza ati iyo mbimenya aragomba narangiye gukuza iryinyo ndizera ko abadukurikiye njyewe nawe tugenda dusobanukirwa cyane cyane indwara y'ibyinyo abana benshi bagenda bazira ikabagiraho n'ingaruka zitandukanye muganga dukomeje kuganira hari ukuntu njya mbona hano hanze umuntu araseka aramwenyura ukabona afite ibyuma mu menyo ese biriya byo byaba ari umurimbo kuri icyo gute abantu baraseka bakabona ibyuma hanze hari ibintu byinshi sinzi niba ibyo byuma hari abantu benshi bakinishamo ibyuma bitashyizwemo na muganga n'ibyo bakinishamo abasitari yego byose ibyo tubwiramo nacyo nzi kumva byita ngo bring ishobora gushyirwamo ariko mu buryo bw'umurimbo na cyane cyane none hari muri byanjye twita ibigezweho kuko uzabona umuntu yabonetse akantu ku ryinyo birashoboka ko yabishyizweho mu buryo bw'umurimbo ariko mu by'ukuri atari uburyo bwo kuba yavurwa cyangwa iki ariko tugarutse ku byo noneho dukora mu buryo bw'ubuvuzi hari icyo twita kugorora amenyo orthodontic treatment kugorora amenyo igihe habaye ko twita impingikirane kugira ngo abantu benshi basobanukirwe impingikirane kugorora amenyo uzabona abantu bafite akantu kameze nk'umukwege gafunzemo apareye abantu benshi bakunda kubyita ngo apareye kandi nibyo koko ni uburyo bumwe uzabona umuntu afite ibintu mu kanwa ariko hari n'ibindi wenda utahita ubona uburyo bugaragara izo twita noneho proteze insimburangingo z'amenyo zo ziba zifite ibyuma bitari mu buryo bihita bugaragarira buri wese ariko ushobora kuba wenda nabyo bageze kubona umubiri ariko tugarutse ku byo kugorora amenyo yabaye impingikirane umwana iyo amaze kumera amenyo aya yo mu bwana bakuka akamera amenyo y'umuntu mukuru kugira ngo nta mwana ugifite amenyo yo twita dandore noneho mu bwana kugira ngo nawe ugeze ubona amenyo bya byuma rero ko biba bibonanye cyaba ari ikibazo ariko umwana iyo amaze kugira amenyo yayandi twita abantu bakuru igihe runaka kiragera tukavuga ko umwana afite impingikirane
non vuoi dire che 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 non amenyo yo abagifite tare yavanye mu mubiri amera ariko umwana wabagifite isura cyangwa se mashwari nanone ntoya umwana azagenda kura mashwari azagenda yo yongera ariko amenyo azagumana tare yari nyamwambi mbije cyane kugira runaka zemewe kugira ko zige amenyo agenda yihagarika neza rwasaye ariko ageze imyaka 12 kugira ko rwasaye yari amaze gukura kugera ku kigero runaka noneho dushobora kuba mu mwana afite ibindi cyane ari nabwo dushobora gushyiramo tuli atukuma, kyo tu atukamije no kugira ngo tugende dusunika amenyo ahagarare neza ajye ku murongo. Narinzi ko ari kugira ngo nyine umuntu yisekere ubone bibaye byiza ko hari ushyiramo utw'ubururu kabone ndi yashyizemo uturi amabara atandukanye noneho yaseka ukabona hari ukuntu bibaye byiza nimo mvu naringiza amatsiko nkababaza icyo kibazo. Yego. Kuri icyo ngicyo cyo nakubwira cyo nuko mu gihe kizaza kigamijwe n'iki mu gihe kizaza kigamijwe nuko umuntu aseka kuko akabona ko afite navuga ngo aragaragaza ubwiza kurusha ariko umunsi yashyizemo bya byuma nagabishyiramo kugira ngo asekere mu mirere neza biramukomeretsa uriya ntugire ngo yabyambaye biba byoroshye biramukomeretsa bituma atabasha koza mu kanwa uko bikwiye ndetse bisaba ko agenda agaruka kwa muganga kuko biriya byuma ntabwo byambara umunsi umwe ashobora kubyambara kuva ku mezi atandatu ndetse kuba yageza no mu myaka ibiri cyangwa n'itatu bitewe n'ikibazo afite nivuga turi hari abo muri afite iby'ubururu hari afite iby'umutuku amabara atandukanye hari n'abafite ibidafite ibibazo twita karatsi biriya biterwa na shuwa yawe amahitamo wagize kubera ko biriya byuma bifashwe n'utuntu navuga tumeze nk'uduplastike tuba duplastike two tugenda tuduhindura uko uje kwa muganga tugiye kongera kureba niba bikiri gukora nk'uko tubishaka ushobora kuvuga ati uyu munsi nari mfite utw'umutuku mushyireho utw'ubururu ushaka gukompleta n'ibyo nkunda kwambara cyangwa se niba bakabona tukabishyiraho iyo bashaka noneho reka tujye ku ndwara y'ibibari ese indwara y'ibibari yaba ifata ite ivurwa ite urakoze indwara y'ibibari ntabwo ari indwara ifata umuntu umunsi umwe ni indwara umuntu avukana ni indwara iterwa ahanini n'uburyo umubiri ni byandi twahoze tuvuga umubiri wacu ushobora kugira ibyo utuzuza neza izo twiriza byandi tuzitamamaye muri cya gihe umubiri wagize ibyo utuzuza neza birumvikana ko akubiyemo akenshi ukunze kubona ko hari ibibari bifata ku munwa wo hejuru cyane cyane hari ibifata umunwa gusa hari n'ibifata mu rusengero rw'akanwa mu rusengero rw'akanwa rwose rurarangaye umuntu agashobora kurya ibiryo bigaca mu mazuru kubera ko hose hararangaye harimo umwora niyo ariko navuga indwara y'ibibari rero ni uburyo umubiri wabikoze bidaturutse ku muntu uwo ari we wese nubwo hari fakteri zagaragara hari bimwe na bimwe byagiye bigaragara ko hari ibyo umuntu ashobora gukora kugira ngo ibyo bizagere ku mwana cyane cyane nk'ababyeyi bakunda kunywa inzoga nyinshi batwite abanywa icyayi bashobora kugeraho ko umubiri wabo udakora neza bikagira ingaruka ku mwana ariko ubundi nk'uko twabonye n'abantu ashobora kuza akaregera kuko twabonye ashobora kuza yandi twese amenyo umwana yavukanye n'ibibari biraza gutyo ahubwo igikorwa ni iki ibibari birakosorwa uburyo bwo kuvura hari uburyo tubaga hariya haje ibibari tuba twabasha kuhasubiranya umuntu akareka za ngaruka zo kuba ananirwa kurya kuvuga rwose nakangurira ababyeyi baba bafite abana bafite ibibari ndetse n'abantu bakuru ibibari rwose birakosorwa umuntu akongera akagira imiterere ikwiye ishobora kumufasha gukora ibikorwa bitandukanye bya buri munsi. Mbere yuko dusoza mutubwira inama rusange ku isuku yo mu kanwa kuri imirire tujyanishe gute imirire n'isuku yo mu kanwa ariko murabanza mutubwire ku ndwara y'ikirimi hari ndwunya numva ngo indwara y'ikirimi ni indwara ki urakoze nabikubwiye tugitangira abanyarwanda bafite ukuntu bitirira ikintu bitewe n'uko bakibona ikintu cyose cyaza kuko nyine indwara si nziza bakayita izina
yerekeza ku kintu nanone urumva ubundi kirimi gitukana n'ururimi barasanisha akaba n'ikirimi kiri yego ikirimi rero nacyo ni indwara ifata mu muhogo akabaho gukura kudasanzwe kw'inyama zo mu muhogo wakundi za sayini zikururuka umuntu akaba ashobora kugiterana n'ururimi abanyarwanda kenshi nakuba kundi twabona bakuraga amenyo bakavuga ngo ni ibyinyo bakabiranduramo abanyarwanda nabwo barafite umuco wo kujyana bakabikata gukatisha ikirimi nabwo rwose bigira ingaruka nyinshi umuntu ashobora kunanirwa kuvuga kubera ko zo kwita corde vocale imirya ituma ijwi ibasha gusohoka barayiciye ntabwo bashobora gukurizaho kugira uburage ariko icyo nabwiraho dukurikiye ni uko ibyo bita indwara y'ikirimi rwose ni uburyo ni bumwe mu burwayi bushobora kubaho kwa muganga buvurwa kandi bukavurwa mu buryo bwiza igihe babonye ari ngombwa ko bashobora gukora operasiyo yo gukata za nyama zihora zikura bakaba bazikata ariko ntabwo buri gihe uburyo bwo kuvura ibyo bita ikirimi ari uburyo bwo gukata hari n'inama nyinshi muganga ashobora kukugira cyane cyane aho bita amahohere abaganga bari spesiyale mu mazuru mu matwi no mu muhogo ibyo biba bikurikirana cyane hari igihe usanga akenshi biterwa n'uko umuntu afite ibibazo byo mu nda mu gifu uko ahora agira byanditse twita ibihumurira bigahora bikora icyo twita stimulation mu kanwa no mu muhogo za nyama zigakururwa kubera ko aside yo mu gifu ihora izijyamo ndetse hari n'ubwo muganga kugira inama uburyo bwo ushobora kuryamamo kuryama mu musego cyangwa se mwibitse numara kurya ibiryo byo gusubira inyuma ndetse hari n'ubwo bishobora kuba ngombwa ko bakuvura wahereye mu gifu izo twita sphincter zishobora gukora neza buri ibyo umaze kurya kugira bishaka kugaruka buri gihe bikaba bishobora rero gutuma umuhogo wawe hakoramo amaside akabije bakaba yatera indwara iyo bita ikirimi ariko rwose uburyo bwiza bukwiye ni ubwo kujya kwa muganga bakagusuzuma bakareba ikibazo ufite bakaguha ubufasha bukwiye kugira ngo twirinde ingaruka zo mu gihe kizaza nk'uko wari ubivuze ni ikintu cyiza cy'ingenzi ni amahirwe tutakima badukurikiye yo gusobanukirwa ikintu cy'ingenzi ibijyanye n'indwara mu kanwa twahereyeho ibyiza ni ukubyirinda kurusha kubyivuza ni ikintu kizwi mu buryo bw'ubuzima bwose kubyirinda kwa mbere ni ugukora isuku yo mu kanwa gukora isuku yo mu kanwa ikwiye ni gake cyane ushobora guhura n'ibibazo bya gutoboka amenyo cyangwa kurwara amashinya isuku y'amenyo ihera kuri twe ubwacu koza koza nabwira abadukurikiye ko byibuze wogeje amenyo yawe kabiri ku munsi waba wogeje amenyo mu buryo bukwiye ushobora koza amenyo mu gitondo na nijoro mbere yo kuryama igihe umaze kurya ukoza amenyo ukiryama bwaba ari uburyo bukwiye wakoresheje tuvuye kuri icyo cy'isuku yo mu kanwa abarangije kugira ya myanda rero twavuga abarangije kugira ya myanda kwa muganga turayoza tukayikura ariko hari abafite icyo nakita ya myumvire yo kuvuga ngo ese muganga ko wambwiye ko koza amenyo bitera ikibazo nshobora guhita akenshi nkunze kumubaza ikibazo nkamubwira ngo kuki ujya muri dushe nagushidikanya nkakubwira ko ajya muri dushe kubera ko ari umva yanduye uyu mukazi wenda afite icyunzwe arakeneye koza umubiri we kugira ngo arusheho kumererwa neza mu kanwa rero nabwo ni igihe cyose dufite umwanda mu kanwa dukwiye kuwoza kubera ko kutawoza byatera akaga kurusha kuwoza twakuramo ariko ntabwo ushobora gutekereza ko buri munsi uzajya ku kazi uzajya uca kwa muganga bakogereza amenyo bwaba ari ubusirimu bukabije kubera ko waba uri kwishyira mu kaga iyo twoza dukoresha utwuma twabugenewe kugira ngo tubashe koza amenyo uko dukuba dukuraho imyanda ariko dukubye ahantu hatari imyanda kakuma noneho kakuraho kushe runaka y'iryinyo uruhu runaka rw'iryinyo rwa ruhu runaka rw'iryinyo niruvaho amenyo ari bwo azatangira kuroba ariko igihe hariho umwanda rwose ukwiye kuvaho uwo mwanda ni ukurura kurwara kw'ishinya ishinya ikabyeyi bikava amaraso ndetse n'amenyo aratuma none se imirire ku bijyanye n'imirire ubwo rero nagerageza kudusobanurira kubwira ko abantu benshi bibaza impamvu mu gihe cya kera abantu batarwaraga amenyo ariko nk'igihe bakaba barwara amenyo kurusha nabo barayarwaraga mu kigero runaka kubera ko imyaka runaka yagiye ukuntu umuntu yakutse amenyo bitewe n'uko yego ko imyaka izamuka ishinya yagiye itanga ubushobozi bwo gufata ya menyo akaba yatakara ariko ku ruhande rw'ibyo ya myanda kubera ko ntabwo woza amenyo ntabwo wozaga amenyo ya myanda nayo yagiraga uruhare mu gutuma amenyo akuka ariko
hari kindi kigira ngaruka kugira abantu barwara amenyo cyane muri iki gihe kuko byagenewe mu gihe cyashize iterambere shokora za bombo biswi ibi n'abantu barya cyane tukumva ko ni ubusirimu nibyo koko shokora izo biswi bombo amaji ibyo byose bishobora ushobora kubona kubera ko ufite ubushobozi bwo kubasha kubigura ariko bikugiraho ingaruka kubera ko havamo isukari nyinshi ya sukari mikrobe zo mu kanwa zirayikunda cyane iyo zikoresheje zikora aside ya aside rero niyo igira ingaruka ku menyo amenyo akahora yibitse muri aside ikaba ariyo itobora amenyo nabigereranya nk'uko ubugesero bw'icyuma amenyo akajya aho gatoburika ku bijyanye n'imirire rero ni byiza ko ntabwo twabwira abantu ngo bareke kurya shokora ziraryoha kandi zirimo n'intungamubiri zindi mu bikeneye ariko tumenye igihe tuzirira ni byiza kuzirya mu bihe byegereye amasaha tugiye kurya ibiryo bisanzwe amafunguro yaba ya saa sita yaba ya mugitondo kuyafata cyangwa ya nijoro kuko icyo gihe twizeye ko turi buto dukora isuku yo mu kanwa y'amasukari ave mu kanwa. Tubashimire kuba mwemeye kutwakira ndetse no kudusobanurira ku buryo buhagije ibijyanye n'indwara zo mu kanwa cyangwa se indwara zifata ishinya. Sinzi niba hari icyo mwabwira abadukurikiranye. Icyo nabwira abadukurikiranye ni uko ibibazo byinshi bifata mu kanwa, indwara nyinshi zifata mu kanwa ziravurwa kandi zigakira, haba abafite ibibazo byo gutoboka amenyo. Si na byiza ko uza kwa muganga iryinyo ryatangiye kukubabaza, ushobora kuza iryinyo riri akenge gatoya kaba kuma, ndetse ushobora no kuza tugira abandi inama yo kuza byibuze rimwe mu mezi atandatu tugakora icyo twita check up tukareba ese nta ryinyo ryatobotse, ese nta myanda yatangiye kuva mu kanwa kawe, ese tukajya inama mu buryo butandukanye tukaba twabasha kugufasha. Icyo cyari ikintu cy'ingenzi abantu bashobora gukora. Hanyuma haba abakutse amenyo, haba uburyo bw'isimburangingo nziza zikwiye rwose zishobora kugufasha, ubusembwa bukavaho, abarwaye ishinya iva amaraso gashobora kuvurwa igakira, ndetse no kubyimbuka ikabyimbuka. Ku ruhande rw'ibyo ngibyo, abafite ikibazo cyo kugira umwuka muri mu kanwa ni ibintu byabigira ikibazo kinini muri sosiyete. Uzi ko hari umuco tutagira, iyo umuntu yumvise ufite ikibazo cyo kugira umwuka muri mu kanwa aho kugira ngo akubwire ngo ufite umwuka muri mu kanwa areba hirya cyangwa se akakwereka ko ntagakwitayeho muri rusange, ariko ntagakubwira atari kuko ufite ikibazo. Biragorana ko abantu bashobora kuganira bakubwira ko ufite ikibazo, ariko uwo cyashyitse arashobora rwose kuza tukamufasha. Uwo ushobora kuwiyumvaho cyangwa se abagize umuryango wawe bakawukumvaho, bwa buryo bwiza bwo gufashanya akababwira ati uzasindukire kwa muganga barebe ko nta kibazo ufite, kubera ko mu kanwa kawe kumva ko batameze neza. Yego yego. Twongere tubashimire ku buryo bw'umwihariko, ndetse tunabasaba ko ubutaha ahari nihagira ikindi twifuza kumenya ku bijyanye n'indwara zo mu kanwa nabwo mwazatwakira. Murakoze neza. Yego, murakoze cyane. Yego. Murakoze. Abadukurikiranye rero, ndizera ko musobanukiwe neza, kandi nkaba nizera ko muzagana kwa muganga igihe cyose mufite ikibazo runaka cyangwa hari icyo mwifuza gusobanukirwa. Ndizera neza ko mwanyuzwe n'ibisobanuro muganga yaduhaye. Ngewe nanyuzwe, nasobanukiwe, ubu namenye neza ko nakita ku menyo yanjye. Nongere mbararikire kuzabana natwe mu kiganiro cy'ubutaha. Mbibutsa ko ushobora kujya ku ipaji yacu ya Facebook yitwa Ubuzima Bwanjye, ukalikingaho, ukaduha igitekerezo cyawe cyangwa icyifuzo cyawe, ndetse niba hari icyo ubaza muganga tukaba twamukubariza. Murakoze, naho ubutaha.